Yezu nyirimpuhwe, Yezu uri hano, Yezu wagendagenze mu misozi yose aho wakoreye ubutumwa, ukagenda unyura aho abarwayi bari, ukanyura ahari ababembe, ukanyura ahari impumyi, ukanyura ahari abacumbagurika, ukanyura ahari abarwayi ba roho mbi, abo bose ukabigaragariza, ukabakiza. Wagiye ugira neza aho unyura hose, aho wanyuze hose wagiye ugira neza. Ni nako ugiye kubitugenzereza twebwe abaguhanze amaso. Nugera aho abarwayi bari, Nyagasani ubakize. Nugera aho abihebye bari, Nyagasani ubakize. Nugera ahari abaheranywe na Sekibi, Nyagasani ubakize. Turagutegereje, ngwino Nyagasani, ngwino Nyagasani, tugutegerereje ku nzira, tugutegerereje aho unyura, ngwino Nyagasani. Rangamira Yesu, muhanga amaso, mubwire ibikubabaje, agahinda, mubwire indwara yawe, tera hejuru mubwire. Niyo wavugira mu bucece bw'umutima wawe, nguyu Yesu nyirimpuhwe, nyir'ububasha. Ni kuri uyu munsi Nyagasani yatubwiye ati munsange mwese ndabaruhura. Aradusubirira muri ayo magambo, mubwire wowe urwaye, wowe ufite intege nkeya, wowe unaniwe, wowe abaganga bananiwe kuvura, wowe ufite ibigeragezo bigukomereye. Kiza indwara zose Nyagasani, kiza abarwaye indwara z'umutwe, ukiza abarwaye indwara z'amaso, ukiza abarwaye indwara zo ku bwonko, ukize Nyagasani Yesu abarwaye indwara zo mu magufa, ukize Nyagasani Yesu abarwaye indwara zo gutitimira, ab'ingingo zabo zitakirambuka, ab'ururimi rwabo rwagobwe, abadashobora kuvuga, abadashobora kunamuka. Yezu nyirimpuhwe, ngwino Nyagasani, ngwino Nyagasani, ngwino uduhumurize, ngwino Yezu, ngwino uturwanirire, ngwino Yezu. Twagukinguriye imitima Nyagasani, reba buri wese icyo akeneye Nyagasani. Wagiraga neza aho wanyuraga hose, ngwino utugirire neza Nyagasani. Abana bawe bari imbere yawe, abandi barapfukamye hirya no hino, abandi bari mu ngo zabo, baragukurikiranira aho bari Nyagasani. Ubera hose icyarimwe, tugirire neza Nyagasani. Wakira isengesho ry'abaguhanze amaso Nyagasani Yezu, ngwino ubohora ababoshye Nyagasani. Turagutura ibigeragezo byose duhura nabyo Nyagasani. Umwanzi yarateye, umwanzi yashaka kuduconshomera, tugirire impuhwe Nyagasani. Ngwino ubohora abarara babona imiriro yaka Nyagasani, ubahe ubuzima. Ngwino ubohore abagiye kure yawe Nyagasani, abakoze ingendo bajya mu bapfumu, abahawe ibihango na Sekibi, ngwino ubabohore Nyagasani, abakoreweho ibihango bisese mu izina ryawe Yezu. Ngwino udukize ibibazo binyuranye Nyagasani bikomoka ku mwanzi Sekibi. Ngwino ubohore ababyara bapfusha Nyagasani Yezu. Ngwino ubohore ababuze amahoro, ngwino utanga ubuzima. Hari abarara bumva intozi zibatondagira, hari abarara babona ibisimba bije kubarya, hari abarara biruka babona abashaka kubica. Tabara abana bawe Nyagasani, ngwino ubabohore Nyagasani, utubohore ku kituboshye cyose. Turi mu munsi mukuru w'impuhwe zawe, twaje kuziramya Nyagasani, twaje kuzirata, twaje kuzakira. Zuhagize buri wese Nyagasani, ugera aho turi hose Nyagasani, ubohore abakora bakabona ibihombo gusa imbere yabo Nyagasani Yezu. Ubohore Nyagasani ababona amahirwe ari make mu buzima bwabo. Tanga ubuzima Nyagasani, tanga ubuzima ku badukurikiye, tanga ubuzima ku mbaga yose yabaga iri kuri uyu munsi mukuru wawe Nyagasani. Isi yose ikugarukire mu mahanga hirya no hino Nyagasani, baguhanze amaso Nyagasani, bohora abana bawe. Ngwino uhumurize abakomeretse Nyagasani, twahuye n'ibibazo byinshi, twagize akaga Nyagasani, hari amakuba yakwiriye igihugu cyacu cy'u Rwanda Nyagasani Yezu. Hari abakomerekejwe nk'uko babuze ababo muri 94 muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ngwino ubahumurize Nyagasani, ngwino ukomeze abadandabirana, ngwino uhumurize Nyagasani abahungabana. Tabara iyo miryango Nyagasani, abari mu gahinda babona ibyishimo, bumve kuri kumwe nabo Nyagasani. Ngwino uhindure amateka y'ubuzima Nyagasani, bakurangamire. Ngwino wongere kubakiza Nyagasani. Hari abakuriyemo uburwayi bukomeye ndetse bwanze no gukira. Tabara abana bawe Nyagasani, tabara umuryango wawe Nyagasani, uwigaragarize nk'Imana Nyagasani Yezu. Ngwino uwamara abakomerekejwe no kuba batarakunzwe, no kuba batarakiriwe n'imiryango, no kuba babona baratereranywe Nyagasani. Tabara abana bawe barakomeretse Nyagasani, ngo twomore ibikomere byawe tubironkeramo umukiro. Ngwino twomore ibikomere binyuranye, womora ababuze urubyaro Nyagasani, abo bose babona bafite ipfunwe mu bandi babyeyi Nyagasani, ubahe umugisha wawe, ubomore icyo gikomere Nyagasani, ubomoze kubagarura urubyaro, utange kororoka ku bakeneye urubyaro Nyagasani, utange kororoka mu miryango hirya no hino Nyagasani. Ababuze uko bagera na hano Nyagasani, tabara abana bawe, ubambike ikamba ry'ububyeyi Nyagasani Yezu. Umura abahangayikijwe n'amadeni bafite Nyagasani, uyu munsi barababona ubuzima bwamaze kurengerwa. Tabara abana bawe Nyagasani, ugira ibisubizo bitabarika, uca inzira aho zitari Nyagasani. Cira abana bawe inzira Nyagasani, kugira ngo baronke igisubizo no guhumurizwa Nyagasani Yezu. Mukiza wacu, mwongere uragire intama zawe, ntihagire intama n'imwe izimira. Ragira abana bawe Nyagasani, twese turonkere mu mpuhwe zawe. Ngwino Yezu, ngwino Yezu, ngwino Yezu, ngwino Yezu. Urakoze Nyagasani Yesu, turagushimira ko watugendereye wicishije bugufi, nyamara uri umwami w'igihanganye. Turagushimira ko watwakiriye buri wese mu cyo yagutuye Nyagasani Yesu. Ntawe ujya usubiza inyuma, kandi nta n'uwujya ucyura amaramasa. Buri wese umumenyera ikimukwiye. Kuba watwumvise, kuba watwakiriye, kuba utwishingiye biraduhagije, kandi turabigushimira. Imitima wakozeho ku buryo bunyuranye turagushimira. Abo wakijije baraha, abo washoboye kubona ibintu ku bundi buryo, abo wagaruriye icyizere, abo wahojeje, abo wabohoye, bose turagushimiye. Abari kure kandi nabo bakurikiye ku buryo bwa kure, abo wakozeho turagushimiye. Turakurangamiye kuri umwami, kandi turanakunamiye kuko uri umwami ukwiye igitinyiro. Nitwunamire isakamenu. Ritagatifu, isezerano rya kera ryacaga amarenga ntirikurwe ntirishya, ukwemera kujye kuturangiriza ibinanirwa n'ubujiji bwacu. Data na Mwana nibasingizwe, nibashimwe, nibogezwe hose, nibatinywe bayobokwe n'ubakomokaho, nasingizwe nawe nk'abo bombi. Amen. Waduhaye umugati wo mu ijuru, dusabe. Nyagasani Yezu Kristo, wadusigiye urwibutso rw'ububabare bwawe mu isakaramentu ry'agatangaza, turakwinginze uduhe kubaha amayobera matagatifu y'umubiri n'amaraso byawe, bitume twiyumvamo ubudahwema imbuto dukesha ubucunguzi bwawe. Ubana n'Imana Data mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Nihasingizwe Imana, nihasingizwe izina ryayo ritagatifu, nihasingizwe Yezu Kristo Imana rwose n'umuntu rwose, nihasingizwe izina rya Yezu, nihasingizwe umutima we mutagatifu, nihasingizwe amaraso ye matagatifu rwose, nihasingizwe Yezu Kristo mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukaristiya, nihasingizwe Roho Mutagatifu Muhoza, nihasingizwe Umubyeyi w'icyubahiro w'Imana Bikira Mariya Mutagatifu, nihasingizwe ubutasama icyaha bwe butagatifu, Ntiyasingizwe ijyanwa ryo mu ijuru ryamwimakaje. Ntiyasingizwe izina rya Mariya Umubikira n'umubyeyi. Ntiyasingizwe Yozefu Mutagatifu umugabo udahinyuka.